Ikintu cyiza nukuvuga ngo ni igihugu muri rusange cyaryoshye. Yes. Ikintu cya stage y'imerodi turi kubona uyu munsi kunyuza mu kabyina indirimbo yose ukabonura ibyo irarangiye ntabwo ari ibintu byari bizwi muri performance zo za Bruce Melody hambere. Kubera iki uri muhindura ibintu byose? Ni ukubera ko ibi bitaramo mba nabyubashye nkabitegurira. Ikindi ni ukubaha umuziki wanjye ndetse n'abafana banjye. Kuva uyu Musanze kugera ku uyu Musanze aho mwatangiriye n'ahandi hose mwagiye muzenguruka ndetse no mu Bugesera budaherutse bafominga neza nk'uko wari wabiteganyije abafana bihuye bameze bate ugereranyije n'ahandi hose? Ntababeshye, iki gihugu abantu bakirimo abajene by'umwihariko umuziki barawukunda. Ibitaramo byose byagiye bigenda neza ngira ngo mwaranabibonye ubwo twagiraga ikibazo cy'imvura n'imiyaga n'iki abantu batashye bababaye. Nuko nyine uwo muziki bari baje kureba batawubonye biragaragara ko abantu bacu basigaye bakunda umuziki bari tayari kusapotinga. Ubwo ni umwanya w'abasani nyine kugira ngo natwe
tubikorere tubiprofite Danish ihuye ufite indirimbo nca ariko hari na projet twabonye muri no minsi gukoraho na Jogoy kugira ngo tubwire by'umwihariko ku ndirimbo nca abantu nyarwanda no hanze yaho ku isi bari kuyakira gute ariko natubwire kuri iyo projet yaba na Jogoy indirimbo iri kugenda neza abantu bayakiriye neza habe mu Rwanda no mu karere by'umwihariko muri East Africa kubera ko streams nyinshi turi kubona ziri kuva muri Kenya na Tanzania abantu ba n'abanyarwanda of course mu rugo rero abantu bayakiriye neza cyane kandi nizeye ko n'izindi zigiye gusohoka ari za danje kubera ko uvuze Jobo ariko hari haje na mbere yabo haje Black Diamonds bo muri South Africa fite amabanga abrisa ahubwo kuzana abantu bahanze bakaza gukorera video hano mu Rwanda ni umuvuno ushingiye ku kintu uburyo bwo kugaragaza u Rwanda nta bintu byo kuvuna birimo ni ukuvuga ngo nabantu bateze mu mwana twagiye tugenda kenshi nabo bagira igihe baze nyine twarakuze sinatana kubajije ngo maze gukorana na BNM ejo bundi ndimo yarasohotse hanze bari yayo ni myiza koko Jobo na waraje umuhanzi ukurikiraho ninde uruteganyiriza ikibundi kujyanye na album abantu twakoranye ni benshi hari abo nagiye nsanga iwabo hari abagiye baza hano ariko ntekereza ko imishinga no kuzagenda isohoka igihe cyabyo cyo nikiragera gusa nk'indirimbo yitwa iyo foto iri kuri album so itiri kuri album ndi kugenda mbavunguriraho gake gake imizi kiri hari myinshi abantu bizere ko bizagenda neza no kurushaho nta gitaramo uteganya se kijyanye na no kurushinga album oya ndateganya icyo nzakorera Rusize ejo bundi muri iwacu na muzika ndetse n'igisenyi abantu bazaze bitabira ni benshi n'ibindi bizagenda bizaza